nzaha urubyiruko rurarushanwa gukora ibidafututse ibaze naho utuza bakakwita idage yumvira nawe ibyawe n'ibyabi byanjye ni nayo mpamvu ngenda ukwanjye sinanze nanze kuba nasa nkawe siko nabishatse nize mu muhanda mvanayo PhD ibyo wakora byose hari inshuti mbi yakugiriye umumaro kutinda ku byanjye ibyawe uzabikora ryari niko mwari twari benshi nta mumaro reba ifoto ya kadogo ari hejuru ya nyoko umbwire nawe aho isigana koko abajene bose mu mwoto abakobwa umuco ni hafi ya nawo nubwo ndumwe nakugwaho nk'ipoto hanze aha ni bake bari nk'uku kwanjye bandi kure cyane y'imbibi z'ibibi siniyita umwera nka padiri ni kucyo abirabura ari bo bazaniye ibi nanjye ni ukuri nabyo nzi ni umuziranenge kandi nitwasa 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 kila mtu kuna kuya na kazi yake umumu kila mtu anakuya na kazi yake umumu hiki ni kizungu cha kwanza hivi kisha kitapungua kinaisha kingine kizungu kitakuya kinatokea ingambo hey. Mwenyezi Mungu iko na kuya haya kusani ya mizaha iko na kuya na hapa wanajua hapa jari toke yaka na wanajua jari tumiki yaka na chupa nikuna kusanyiki hapa tunaona hama zungu na jenga hama mavunduki wanatoka kau bari kuyaka na wanawazia vita mondiale vita mondiale ikuwa ya Lucifer iyo ngo ninacho yavura umwana mwica azumwereka ikibi n'icyiza kumubuza gukina n'umuturanyi si byo byiza uwo mumarayika umuziziki n'umuziranenge ibyo akora bihwanye n'ubwenge bwe aseka gato ari mu bantu ngo nta kinyabupfura afite gore umutoteza gusoka urupanga agende yikandagira nagucika azagenda agiye n'ubundi ntacyo wakoze wamuguriye phone umuguriye amashini ahora mu cyumba areba filime z'urukozasoni uraho widoga mu bandi ngo areze neza kumbe tayari umwana yafiriye mu iterura ni kucyo abirabura ari bo bazaniye ibi nanjye ni ukuri nabyo nzi ni umuziranenge kandi nitwasa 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 nje nawe nitwasa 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 nitwasa